aho abana ngo bashimuswe n'imbonera kure abana batanu se bari abana baragarutse bagaruka yese ko ngo umwe niwe waje kwandikira ababyeyi ku kibaruwa ya kuwaruje ariko politique mana ya urumva nkabo bana ubu turaganira gutya akenshi ukabona n'inzego zizahuye ntabwo wenda nabari abana bari baza uribazako fata urugero uje Uganda Uganda hari abantu bafashwe ku mupaka bavuye muri Uganda bajya mu munyeshyamba zo muri Kongo bari abavugizi umuvugizi wa FDL n'uwarushinzwe iperereza bose bazanwe mu Rwanda kandi bari bavuye Uganda banyuze ku mipaka kandi badatanzwe na Uganda badatanzwe na Uganda dute statistique bivuga kuri ya mupaka ari mu mupaka kwisi igendwaho n'abantu benshi kwisi yambukiranwa urumva uko tusareba wa magana 200 kwira mukanya niba abantu bize nasinge muri Kongo bazamuye iki urwego rw'ubuvuzi mu Rwanda turebe se Kongo wenda yigize ikibazo wenda abakoresha ya politiki kanombe Yes, reka tubashimire kandi tubaramutse tubabwire ngo igitondo cyiza amahoro y'Imana kuri wowe ukurikira Bwiza TV ndetse na bwiza.com nkuko bisanzwe nyine ndi kumwe na mugenzi wanjye David Eugene Marshall. David waramutse. Waramutse neza. Imana yabonye gukingurira. Cyangwa se niba namwiriwe rega buriya buharaho bwije haraho bukeye. Ari naba bukeyeho cyangwa bagiye kuryama. Eh, urumva iyo nsuhuje tunasuhuza abadukurikiye akabwasuhuza nk'umuntu uri muri Amerika urabizi kare benshi ugasanga bari mu gicuku. Wajya muri China ugasanga ni saa 9 ubwo rero ni mwaramutse mwiriwe saa 9 zama ni mwaramutse mwiriwe nta kibazo David hanyuma ingingo y'uyu munsi iragira iti ingingo y'uyu munsi rero ni ingingo umuntu yafata muri ubu buryo bukurikira turi bwibande mu kiganiro isanzure cyanone ku mibano yihariye cyangwa se yagiye iranga abakuru b'ibihugu bayoboye aka karere kibiyaga bigari muri rusange ni inyungu bamwe mu baturage ni inyungu abaturage cyangwa se ibihugu bagiye babashaka gukuramo bakuyemo oya hari giye twareba no ku nyungu ni tuza kureba turaza gusangamo n'icyo twakwita n'igihombo ku baturage cyangwa se ku bantu aba cyangwa bariye ndetse n'aba president ku giti cyabo kubana nabi kwa kwibihugu cyangwa kwa nabi kwa president kubana neza kwibihugu kubana neza kwibihugu turabireba byombi umuturage kubana nabi kwibihugu ni igihombo ku muturage hari naho tunareba kubana nabi kwa president hari naho tunareba sobera turibona aba president babanye nabi turabishobora aba president babanye byanyera reshwa ibyo ni ibintu byoroshye cyane kuko turi butanga ingero kandi zifatika cyane cyane kwiyo dukora ikiganiro nk'iki cyasanzwe gifite umujyi wa politique n'ubanye n'amahanga tuba dusa n'abantu barimo kurarikira n'abandi kuzakigiramo uruhare babifitemo ubumenyi ubu cyangwa buriya bikazaba mu bihe bizaza wenda ntago ari ngombwa ko dukurikirana ngo tugisoze natwe dufite uburenganzira bwo kwibaza hamwe tugatanga ibisubizo ahandi hakagomba question mark abandi bakazisubiza n'uburenganzira bwabo turi bubirebere ubu tugiye kugikora twibaza tubaza no kurikiye Bwiza TV na bwiza.com tubwira benshi ngo kora za subscribe dukora tubasaba gushare inkuru zacu mu commentaire basa nagira uruhare rwose rw'uko abazumva hari cyo batanga nk'umusanzu tuzabahereza mikoro na kamera nabo bagire cyo batutangariza meki yego yego David ibyo uvuga nibyo ariko ndumva nabo twagenda tudatinze tubaye nk'ubasogongeza abantu bamwe bashobora kwibaza batese turavuga he turahera he turagira gute burya ubaruzi yuko nk'izi ntureka za diplomasi Rwanda rumaze iminsi n'u Burundi abakiri batoya bashobora kwibwira bati ibi bintu byaje gute byaheriye ryari byagenze gute ariko meki abakuru bakakubwira ko buriya ngo byahozeho byahozeho ndetse kugeza naho ngo ibihugu byajyaga biterana amagambo kuri radio umwe akavuga ati kayibanda agira agatuka ngo nago yavutukaga ngo arubigeze kuvuga ati iyo radio ya yanyu ni igicuma ngo radio Rwanda ngo ni igicuma ya kera urumva so noneho ukareba ukavuga ute se ibi bintu wenda ushobora kubyitirira nk'ama systeme mashyashya aba ariho y'ubuyobozi ubuyobozi bw'u Rwanda umuntu yavuga ko mu Rwanda rushya systeme nshya iri kumara imyaka hafi 27 niko nibwira wagiye Burundi ugafata CNDD imaze kurenza imyaka 15 nibyo ukaba wabyitirira rero generation z'abayobozi bariho uyu munsi kandi byarakunze ari ibintu bisanzwe nduvuga ngo ari ibintu byabayeho kera ibintu byabaye nk'ibijya mu muco uzarebe nk'isaga y'u Burundi par example isa nk'iyaje yibagizanya nka cya kibazo cya twaturwa twasabanegwa twavugaga
mu minsi itanu. Focus yabaye yo gutanga abashatse kuri ku butegetsi, indi focus bakuba hari abacumbikiye abatera u Rwanda. Bikabiza mu maradio ngo za ihumura Burundi zande yande zirahagarikwa. Urabona abantu bagiye bagira ibibazo mu buryo bwa business imipaka irafungwa n'iki. Noneho ugasanga Sabane gwari bagiranye n'ikivugwa. Ugasanga na byabyo muri rwero za case zigeze kubaho abantu basabana n'abatakibigarura cyane ariko nyamara case ugasanga noneho ahangaho uri bumbaza ute se hari abantu bakwiye kwiga kubana nabyo se ni maladie chronique n'ingwara zidakira ese abantu babane nk'indwa n'ubundi ariko urebye ubona ko ari ibintu bibiri bidashira bitarenza igihe bitabaye kuko urebye navuga ko uhereye kugaba akayibanda mu gihe cy'abamicombero ukageza uyu munsi wa none n'ubundi ubona ko habaho guza tubyite gushondana cyangwa se kutagira ibyo bumva kimwe nyine kandi ibyo bintu byose bigasa nkaho bishobora kubera igihombo ku bihugu cyangwa inyungu kuba bituye nduvuga ngo harimo guhomba harimo no kubana neza harimo kunguka kubana nabi cyangwa kugira na bya bibazo b'abaturage n'ibihugu birahomba kuko niba haba atabaye igihazo cyuwa iyo iwo mubano mu buhari cyangwa se iyo hariho kutabana neza bwa buhahirane nago babukigira neza David ubu uyu musono niba mu Burundi tugiye mu Burundi nkuko wabivuze baravuze bati nta mu Burundi wemerewe kwambutsa ibintu bijyana mu Rwanda harimo imbuto harimo amamesa harimo ibintu amagi harimo ibintu byinshi cyane ni byinshi no gushyira urumva nk'abantu bari baturanye cadre sociale abantu barashingira ngo abantu bagira gute ubuse bambwira ngo uko bwajyaga kubera mu Burundi abandi bakaza kugora mu Rwanda abandi kwa gatano babaga bambutse bagiye Bujumbura wa nibyo twize kuvuga mu gihe gitambutse turimo tusana buri no ikindi kindi bwe ko amakorali tujye mu bintu bya gospel mu bintu bya gikristo amakorali yaramukaga akajya kuvuga ubutumwa mu Burundi abarundi nabo bakaza ariko imuso none nta biragoye David se radio 10 ntigeze kugira station y'u Burundi igihe .com se ntuzi ko cyagiraga igihe se nta kigishami cy'u Burundi n'ukibaho reka ubutya ntago gikiriho urumva donc urabishakira muri software diplomacy I mean donc ni ibintu biba bitoroshye ariko hano ikintu nshaka kuvuga tuza kugarukaho wenda tukazana igaruka no mwindi biganiro ni ukwerekana nyine nkuko twari turi kubihombo no kunyuka n'uburyo bwo gusasira ikiganiro ibiganiro tuzagenda dukora tureba muri parties zitandukanye buri business ubuhinzi politiki cyangwa ubanye n'amahanga tukajya mu bucukuzi bw'amabuye tukajya muri ango zishoboka zose ubuhahirane ubutwererane mu bya gisirikare mu bya gisivile kuko urabizi ko ibyo byose tuzagenda tubireba David rego nibuke ko ariho igisirikare gihuriho na nibihugu bya East Africa turaza kukireba niba tutari kandi kibamo ibyo bihugu byose niba kitari n'abaringa turaza tuzabireba nabyo kuko kiwe n'umunyarwanda kuba ari umunyarwanda ntago bimbuza kuba nagira critique mbikoraho uwakiyobora wari wese turaza kureba se cyo mu gihe kimaze ko tugize kubona ibifaro biforeninze ngo bikigize ariko ikibazo nibaza yatanze iki byageze kuki aha cyangwa hari nibaza ko cyakoze ki Benin kuko ibihugu biba birebana nabi ye nibaza wenda tuwe nko kwako tumva ngo ingabo z'u Burundi za te ku mupaka w'u Rwanda ngo byageze gutya nako ariko u Rwanda ngo rwagenze gutya rwagize mu Burundi abasirikare bujya bona abana beza n'igihe twari dufite ibibazo na Uganda nubira cyahari wajya kubona abiga inyakinama babiganirira ibisanzwe kandi babagande hari ibintu batajyamo cyane ntabwo ari politike abanye politike niho aho uraruzengiye David twari tukiri rero kuri no background y'iki kiganiro ngira ngo hari nabyo turi bwibwana no phase ya mbere yacyo twavuga ku Burundi tushobora kuza kubugarukaho birashoboka ariko tugiye ubanza ari muri aka karere k'ibiyaga bigaruye tugiye mu biyaga bigari urebye abantu batigeze babana baryaryana cyangwa se umwenda yarafite ikintu kuko umwe yitaga undi se pare ubundi none umuntu arabyara imana nyine gihe rero urebye bo mu gihe cyabo batarapfa kuko bose urumva umwe yapfuye 94 undi apfa 98 bishoboka ko ubwabo nta bibazo byigeze bibaho hagati yabo cyangwa ku mipaka wabona ko urumva bari inshuti z'akadasohoka bamwe bavuga ngo basirikare ngo b'u Rwanda ngo bakwabyara imana bajya kwitoreza muri Badorite muri Kotakore kwe Kotakore ariko wenda abasirikare babakomwe nabo bakaza mu Rwanda bafite ibikabyo niko njye numva uze kure hari igihe wenda urumva nkari nk'abantu dushobora kuba tuvuga ibi ngibi bakagira ngo wenda ibintu by'abanyamakuru baravuga bati abanyamakuru bagira byashyushye none se Meki wenda singutenaje gato ino ndirimbo rayizi kandi yaro kwese impara no kwese impara y'igihugu nyine bacuranga ubu ngubu ibaye nk'ikomeza nashaka kwiyereka iyo ngiyo tekereza
Ntabwo dushaka gushyira amagambo menshi. So no kuvuga iki? Nizababagaza ziriho. Urumva? Ariko kareba ese aho umuririmbyi yarihimbaga indirimbo y'umuperezida w'igihugu. Neza. Urumva? Ariko David byari muri Afrika yose. Urebye. Byari bihanze. Urebe nka Mbiriya Bella. Yazaga gucuranga. Na Kenya Nairobi. Urumva nawe uburyo Kongo yari imeze, Zaire yari imeze na Kenya. Na Kenya. Ariko ikibazo kiza kubaho Meki, tuza kureba aha ngaha nitujye no ku bindi bihugu. Aho kiza no kubera ikibazo, urasanga urabona ibyo bita kwambarira inkweto ku gisebe. Uraza usanga nuko byari imeze gutyo hagati y'u Rwanda par exemple n'u Burundi, baririmba ibyo byabagaza bagaza n'iki byose mara zibiririmba. Icyo nakwita nk'igisebe mu rukweto. Stiri Habyarimana n'ubutasi bwe na Sirote yiwe yabaga ivuga iti ariko sha ibyo mugira byose turabizi yuko hari abanyarwanda bari n'iki kandi bakomeje kwiyubaka nk'impunzi ziyo n'iki ariko ugasanga uwo mubano ntabwo uganira gucyura aba banyarwanda kandi cyari ikibazo donc bagumeyo tubane tugire gute ariko bariyo ariko nkeka ko ngiye mbona ibihari sinzi bishobora kuba ari kuba iby'igisirikare na polisi na politiki bitandukanye ukurebye ku bihugu byinshi nta gihugu kitaneka wavuze ko nta gihugu kitaneka ikindi biragoye ibyo nta kibazo kuri iki gihe noneho usanga buri gihugu gifite abaturage bacyo baba mu bindi bihugu kandi aba baturage rimwe na rimwe ugasanga niho bantu bashobora kuba menace ku kindi gihugu noneho rero aho ngaho cyangwa se aho ugasanga ahubwo noneho cya gihugu gishobora gukoresha abaturage bacu bari mu kindi gihugu mu kukinekera mu kukimenyera amakuru muri icyo gihugu noneho ugasanga aho rero tuzahashimangira mu kiganiro cyacu twibaza ni koko hari aba kuko urabizi ko tugira uburere mboneragihugu mu mirongo migari y'ikiganiro cyacu cyayisanzura tuzaba twibaza ubundi umubano wabagaza wenda na Habyarimana umubano wa micombero na kanaka ube mwiza ube mubi ibintu nk'ibyo ngibyo utaragendaga ngo ugere ku irasine ku muzi urumva w'abantu babe bari mu nkambi ya Mushiha sibyo wabari hehe hose ukaza ukumva yuko reka tunabitware muri uburyo ukumva uburyo ki Habyarimana wigeze kubona ifoto ya Habyarimana ariko yagiye kwambika amapeti General Major Rwigema burya Rwigema ngo ari colonel ngira ngo twabiganiriye ibyo kubiganiraho aho ngo bamwe bavuga ko ngo ntuzarwigeme yamubwiye ati ubu mu gihugu turi babiri ngo bari babaye ba jenerali babiri ese bamubwiye mu kinyarwanda buriya kuko se ntiyakivuga agasa mu kinyarwanda Habyarimana yarazi buriya yarayimubwiye ashaka no kwayimubwiye aseka undi ntamenye ibyo amubwiye ariko se iyo ugenzura iriya kamera iriya video wowe wari wayigenzura ujye ubona mwegereza ugutwi ngo tuvuge cyangwa babivuganiye nko hirya nonese umuntu aje kwambika impeta kuko urabona ko aba ofisiye bambikana impeta kuko kari aka video kare barebana gutyo umwe agafata ku rutugu ukwambitse nyine agukuraho izo wari wambaye agushyiraho oya ubundi kuri iriya video ubona Museveni yarahagaze hakaba undi mu ofisiye birumvikana ufite akantu kameze nk'iplato kariho amapeti akajya bariwe wambika ariko Habyarimana kamera zikaza zigira gutya zikongera zikamubona Habyarimana aho yari yicaye hari n'ukuntu barangiza bakajya muri ibyo bita gara no kwiyakira ko ashobora kare mubwiriye aho banyweraga karahure muri gara akavuga cyangwa se kuko urumva yari anamusuhuje aramukoreye amuhaye felicitation ariko se Habyarimana nawe rwose yagiye muri uriya muhanga avuga ati we yari azi gahunda iriho nyine ni cyo kikwereka David politike nayo ituma abantu reka mubwize ukuri politiki ituma abantu batagira sinzi niba kutagira umutima abantu barahunze bagiye hanze ushaka kubaheza hanze ushaka kubataha urangije ugiye n'umuhango wo kwambika se ugiye kwambika amapeti utekereje ko abantu bizagenda bitizagira ariko aha rega nibyo abantu ushobora kwibaza nibyo mvuga nyine tuzaganiraho reka dufate nk'urugero ku buryo buri tipike kugira ngo hatagire umuntu ukurikiye bwiza TV muze tukomanda urugero ngo turimo kumuzimiza urareba nari mpereye Burundi nego na twari tugeze urimo kureba ugasanga bene umubano impamvu tunawitanye rureshwa uruhande rumwe na rumwe ese ni wo kuvuga ngo reka tubane neza nkuguyaguye ubashe kubasha ushobora rebari abantu oya kubana gutyo ubundi byakungura iki abaturage cyangwa abagabo ubundi se nyine umuturage mu buryo bumwe urumva twabiri ariko David ngewe dari ikintu mbonamo ntago ikibazo ari kiva kwenda kuba perezida ubwabo cyangwa ibihugu bwabo ehe biva kuki ndavuga ubwo ngiye gukuramo cyane cyane bavuga kubana byanyoreshwa ahubwo ibi biri imbere mu gihugu bya affectinga imibano umubano ibihugu bituranye oya ariko kuberekeka mu bwiru rugero niba hari umupolitisiye uri ku buyobozi hari abantu kuva turugero ubu ngo ngira ngo bite nabikubwire nta kibazo rwose kuba aba urabona umubano w'u Rwanda n'u Burundi watangiye kuba mubi aho oya reka tubare muri imyaka ya vuba 2015 aho nkuru nziza yashatse gukorerwa kudeta noneho abantu bari bashatse kumukora kudeta harimo n'abaturage bigaragambyaga cyangwa se n'abatarigaragambyaga bamwe bahunga bajya Tanzania abandi bajya Burundi nako bajya mu Rwanda abandi bajya Congo
ariko noneho bageze mu Rwanda biti kuko Tanzania huko bivuze Tanzania n'ubuntigeze igira mu bantu n'uburundi n'umuyobozi wose wagiye utegeka uburundi kandi ibyo twabireba mu buryo cyangwa buriya ariko ibuke yuko burya wa magani nkaho warugeze ariko ntujye ngo uciye mu ijambo hari abantu bajya bumva uburundi bwakiza urwanda ngo kwakira impunzi ngo zabukuye kudeta n'icyo ukagira ngo urwanda rwakira impunzi nyinshi nta nubwo ndagura ufite na nyinshi Tanzania nyinshi zagiye Tanzania abandi bajya Kongo abandi bajya no mu burayirega bajya bafata indege bakijya mu bindi bihugu bakajya mu bindi bihugu ariko ugasanga abandi bajya Bugande noneho se no impamvu warutangiriye hafi ngasaba ushaka guca kakantu kwawe bishatse kuvuga ngo buriya perezida nkuru nziza igihe yari ayoboye ikipe haleluya tumubona kuri stade amahoro umupira nanawurebye arimo akina umupira rwose binushyushye igitera ikibazo ubusanga akantu k'uwo muzi tuzashakisha muri iki kiganiro kagihari nyine bakinaga umupira gahari ninza nuza kubyo bya Uganda ndetse kugera kuri Uganda no Rwanda uze kunyibutsa nkubwire umuganda udasanzwe wigeze kubera ikanombe mu kigo bita FOTEC ntihari hafi no kwa Dodo hafi n'ikigo cy'abasirikare umuganda wabaye urimo nyakubahwa perezida w'u Rwanda nyakubahwa perezida Museveni avuga ikinyarwanda wa magana 13 n'ingahe urumva ubona ibintu bimeze neza wakurikira nka kese dufite hagati y'u Rwanda n'Uganda ubungubu bakakubwira batari ku wowe rero buriya bati nk'uwo wowe ntabwo ubizi bati na buriya ikibazo cyabaga gihari ariko abantu bagerageza ndabyita kugica hejuru kukivuganiraho kugira gute ariko meke urumva n'ikibazo gikomeye cyane aho kuko reka mubwiza ukuri David iyo mibano mibi cyangwa se umubano mubi ukunda kugaragara hagati y'ibihugu si no mu bihugu byo muri East Africa wenda kuko nubwo especially wenda turi muri East Africa ariko iyo urebye usanga nubana nabi n'igihugu muturanye urahomba nacyo gihombe ngira ngo warabibonye ko urwo Rwanda rwafungaga imipaka abagande bari mu bantu ba mbere bariraga bati turahombye rwose reka da ariko mbere habanje imvugo ivuga ngo mutunzwe n'ibigori byacu hari umugani ugeze kuvuga ngo mutabonye ibigori byacu n'umwaka ngo baravuga ati mushobora guhinga ibigori nako tugahinga imashini zo kubisya tukabikoramo kahunga tukaba amafaranga tukabigura ariko noneho wumva ikindi cyaje kubaho ubwo n'abanyarwanda batangira gutaka bati turashonje aho imbaga za cyane kanahe bajyaga i Uganda cyangwa n'abarundi rega mwibuke ko abarundi banyuraga mu Rwanda banyuraga mu Rwanda bajya Uganda kurangura ibintu bijya i Burundi nawe wataka ariko none se mu minsi ishize ariko nigeze kuguca mu ijambo n'urugiye gukomeza kwakomereza none se n'umva abantu basa n'abitotomba sometimes kandi bikunze kuba hari inama zagiye zikorwa zivuga ngo zuko uzahura umujyi wa Butare wigeze ubyumva kugira ngo se uriya mujyi wa Butare uzira iki hari umuntu usuwanga hari zihari uzira yuko kwa mukeba hepfo nta rujya n'uruza rukigera ubundi umujyi wa Butare wacuruzanyaga n'umujyi wa Kigali ugacuruza n'umujyi wa Bujumbura sibyo nuza niziza kampani nka za Volcano ujya wumva ugasanga ibitenge nka Kotebu ugiye mu mateka byakunze gucuruzwa mu mujyi wa Butare cyane ku buryo bukomeye by'u Burundi byavaga i Burundi indagara izo mbuto wavuze haruguru amamesa ndetse hari nabigeze kuvuga bati n'abantu bamwe basesenguraga baganira bavuga bati n'impamvu ujye ubona nk'uburasirazuba nta mujyi ukomeye bufite ariko aho ngaho ntubabariye ntabwo turibuze ari mu mibano cyangwa iriya ni uburyo buri jeho politike bavuga bati bujya biterwa yuko akenshi na kenshi usanga nk'umuntu avuga ati n'incuruzi ikibungo wakahama azandangurira bimutwara igihe kigari wakahama kugira ngo ave kahama agere ngoma bitwara uburyo buriya iyo biza kuba ngombwa no gutwa dubatuye nk'abatandukira gatoya hari ukuntu abaperezida b'abakuru b'ibihugu ba Tanzania n'u Rwanda na Uganda bakwiye kwicara bakareba niba muri kariya gace ka parike y'Akagera wajya mutukura wajya hano hepfo Rusumo n'ahari hose bakwiye kubaka umujyi w'ikitegererezo urumva ibihugu bikawuhurizaho kugira ngo kano karere ka Tanzania y'Uburengerazuba n'u Rwanda rw'Iburasirazuba bibe byazahuka mu bukungu bicuruzanye bitera imbere kuko urabona nka Gisenyi umuntu ushobora kuvuga uti wenda agenda abuze ishuri muri Yerika ya Gisenyi par exemple batwumve neza abantu muri Yerika bakavuga uti wenda amafaranga Amerika asa nk'azamutse bagakeya reka njye gushaka lisansi igoma sibyo buryo ugiye kureba nk'Uburengerazuba no gutuye nk'abatandukira gato ariko tumije politike ushobora gusanga abaganga benshi abaforomo ngiye kuko wenda nzi ibintu by'abanasi cyane benshi baturuka muri kariya karere kuko nasingi muri Goma na Bukavu iroroshye twigeze kubona nasingi y'abantu bizi Burundi naho no burya nahira akomeye cyane muri make mbere kumbivuga muri aka kanya so wenda amaye nk'urengera gato ariko usanga bene ibyo bintu nyine bigira impagete ku baturanyi ndetse n'iterambere ry'ibihugu abantu babira mu kantu gato ariko ni ibintu gikomeye cyane hari ibintu byinshi ngengira ngo twahe tugeze hehe David icyo twavuga ku icyo kintu cy'umubano kuko nacyo kituriho nicyo turiho n'ubundi umubano mwiza w'ibihugu umubano mwiza w'abakuru b'ibihugu utari nyiroreshwa ni inyungu ku baturage nubwo nyiroreshwa yanjye wayikuyemo nyine njyewe ndi kushaka kubivuga wenda mu buryo bwo gusobanura kuko n'ubundi dutangira ikiganiro abantu babyumvishe ko umubano nyine umeze nk'aho hari kandi udahari aho usanga nyine igihugu bihora bifite akantu bikingana
David nakubwiye ngo akenshi ngiye mbone nkurikije ibihugu uko bimeze bishobora guterwa n'ibiri imbere mu bihugu muri ibi bihugu aho usanga igihugu kimwe kivuga kiti wowe ucumbikiye abantu bagomba bashaka kundwanya nisi n'igihugu n'ubutegetsi cyangwa se nabategetsi cyangwa se system kugira ngo nahere ku Burundi ariko giye Uganda urebye u Rwanda rwacindaga Uganda ko icumbikiye yabantu mutwe imitwe u Rwanda rwita ngo niterabwoba mitwe ishaka kurukuraho ubutegetsi cyangwa sigambiriye gukora ibi ku gihugu wajya noneho Kenya nayo ikunda gushondana ntuza na Somalia na Tanzania sometimes ndetse na Kenya ivugwa ku involved muri ntuza muri mu bihugu mu bibazo bya byantuza bya Sudani y'Amajyepfo mutuba ko nayo ifite abantu icumbikiye bashobora kuba bateza ibibazo muri kiriya gihugu cya Sudani ariko n'ujya kureba nko kuri Kenya ugihari wibuke ko buriya nubwo guverinoma ya Kenya n'iya Somalia byacanye umubano mu minsi itambutse ntabwo bifitiye umwana ambasade warahagaze urumva menye inteko ishinga amategeko ya Somalia yigeze gukorera muri Nairobi nyine urumva David ahubwira nawe ibintu nk'ibyo by'iyo mibano iza ntimara igihe iza ntirambe bigaterwa uri ko yamvuga ngo giterwa n'uhari biterwa n'uhari biterwa n'uhari kandi noneho ikibazo kigutangaje muri bihugu bya East Africa nuko n'abantu bahinduka ahubwo bikagumya kuba bya bindi nk'ubu rewe umubano ejo bundi wa Kenya na Somalia uteye ikibazo hagati muri no minsi barimo gufa petrol yo munyanja y'abahinde hari ahantu Kenya isa nkaho yigaruriye ariko Somalia ikavuga iti nahacu nk'ubu Kenya ejo bundi yasabye hashize nk'iminsi 3 niba ntibeshye noze myumva kuri radio BBC ivuga ko igiye guhagarika inkambi z'impunzi ya za Kakuma na Dadaab nizo nkambi Dadaab niyo nkambi ngoneni cyane ku isi burya irimo abantu hafi miliyoni ibintu nk'ibyo yawe narebere bagiye kubafurusha babirukane mu minsi yashize urebe Kenya rifitanye ibibazo na Tanzania na Tanzania ngo cyari ikibazo bamwe bati Kenya yo wayizi ntizongera gukandajya muri Tanzania bapfa ibigori bafite iki so rero ukavuga uti icyo gihe ese ariko ejo mundi nka Rais Kenyatta ubwo yari mu gusezera ku muri bugenzi we witabye Imana Magufuri akavuga ati rwose Magufuri n'umuntu muza twavuganaga kenshi ndetse agasa n'ubigira ko bavuganaga mu gihe cya buri munsi ati kandi tukaje inama ibintu nk'ibyo ngibyo simbyanze rega iby'inama z'abaperezida no kuba bakumvikana ariko icyo nashyizemo twigeze kuvuga dutangira n'ubu dusukomeza kuvuga bitabaye nyirarureshwa bikaba byiza bikaramba noneho bikaba n'umurage kuburyo ushobora gusanga igihe politike y'igihugu iyi cyangwa iriho bitari byitwe ngo ni ibintu ngo byamuhutu ni ibintu byabagaza ni ibintu byakanaka bikaza ibintu by'abaturage bikaza ari ibintu by'ibihugu byombi ariko wenda tuvuge nk'urugero nk'ubu ari nk'ubone impunzi z'u Burundi ziri mu Rwanda hariya muri Mahama n'ahandi wenda zaba ziri sinibuka neza ariko ukibwira ko ziri impunzi n'ese nizo za mbere none se ikiziguro ntawo zinkambi z'impunzi muri za 1990 bavuze inkambi twe nk'abarundi bavuzwe muri genocide yakorewe abatutsi nyine niho rakubwira mu bice by'amayaga mu bice by'amajyepfo genda ujyaho bita ikiziguro aho narahakoreye urumva aho ngaho abarundi bavuga mu bibi hahoze inkambi y'impunzi genocide yo kwica abatutsi none no kuvuga ngo bari impunzi zahoze mu Rwanda kandi David icyo gihe bari barahunze nawe ahubwo kibazo giye gimbona ikibazo cy'ambere mbona ndabona ikibazo ari cy'umutekano mu bihugu bya karere k'Iburasirazuba ntabwo gende ikibazo cy'umutekano uko kubana byanyarureshwa nabyo bifite aho bituruka bituruka he nyine bituruka ku kibazo nyine cy'ibibazo bya politiki mu imbere mu bihugu ahubwo yewe muri turimo kwibaza twakwiye kwerekereza n'ikibazo cyacu mu kwibaza ngo ese ko niyo twanavugaho mu kanya gatambutse bene uko kuntu abakuru b'ibihugu bagenda bagirana ubucuti n'umubano wihariye ndetse bikaba bifata n'isura y'ibihugu byombi muri rusange ukabona nyine abaturage babigendemo muri positive urumva cyangwa se byaba byanabyenze nabi tukabifata mu buryo buri negative tubivuge gutya abakuru b'ibihugu bo baba bipanze gute ese ni ihe kidubyizamo kugira ngo niba hariho umubano mwiza ya continuity ntibeho hakabamo icyo twakwita nka intermittence ukabona hamwe biramanutse urushinge uramanutse kuko twatanze ugira umukanya twigeze kubona wenda uribuka ko president Nkurunziza nyine kugendana nkuru za Burundi igihe yarahiraga mu mwaka 2010 arahira ku mukuru w'igihugu waruzi yuko ubujya ntabone mukuru w'igihugu ugeze ugi Burundi mu kurahira kwe kandi nteka ko wenda tumiye benshi hagiye president w'Uganda Paul Kagame hagiye president wacu urumva twagiye tubona nyine muri cyo cyakurikiyeho cyangwa se uri kubona amakipe ngira ngo na Nkurunzerega ikintu cyabayeho ubuke ko na kudeta ikimara kuba yahuye na perezida w'u Rwanda hari ya kukanyaro ubwo twari tugiye twiteguraga ibintu byanye n'amatora nanjye ngo ni Butare mu mujyi bahuriye Butare nyine
niho bahuriye ngira ngo David rega mu bigaragara si biragoye turimo kwibaza rega birasaba ubucukumbuzi n'ubucuku oya birasaba ariko hanini ariko nasabye n'abantu bafite babifite amakuru harabo tuzi ikigano wenda kizagenda gitinda kizaba amaseri ariko ikintu cya mbere mbona izingiro ryabyo ni biba biri mbere mu bihugu bya East Africa ariko noneho ni nacyo gikurura wa mubano wa wanyoroshe kuvuga noneho hakabaho ikintu kimeze gutya David umuntu umwe akavuga ati ngiye ni ndamuka ndafunze umupaka nkafungira uriya ntitubane byo kwigaragaza ko tubanye abaturage ntibazambuka ngo bajye guhingayo abaturage ntibazajya gucururiza ntibazajya guke biri mu nyungu zandugo biri mu nyungu zande se nyine nta n'umuhunguka bose barahoma nyine ubitekereza gutyo cyane kuvuza uti abanzi bandwanya ntibazajyayo n'ese abaturage bagiye guhahira ibyo bitwaye nyine politique ni game ibyo tubona inyuma si byo bigaragara nyine wowe urabibona gute uwo nyine niba bavuga ko setinze gutyo reka hano twe ko guheza abantu uburundi bufunga imbuto ko ziza mu Rwanda bwari bufite mihe nyungu n'ese nitwe ntitwavuze ko ntacyo bidutwaye kandi warabuze imbuto none zahise zihenda ibyo bimenywa n'abaturage kuko nibo babatagwa oya n'abantu oya hano tube tipike kabisa kuko biri mu burenganzira bwacu kuvuga ku bintu nk'ibi ngibi muri politiki z'ibihugu byacu sibyo nugenda ukajya kuri gatuna urazusanga abantu nyine baraho ngaho hakurya ngo bahita katuna burya urumva mba David rega nkubwiza ukuri niyo bya bindi bakunda bavuga aho inzovu zirarwana ibyatsi bikababara inzovu zirarwana ibyatsi bikababara uko reka nkubwiza ukuri aba desida cyangwa afata decision n'abakuru b'ibihugu n'abayobozi b'ibihugu n'abari muri za diplomacy ariko ingaruka z'ibyiza ingaruka za decision ziba zafashwe ibaye decision iri negative nta n'ugushaka kunyanga ni negative cyangwa ni negative ishobora kuba negative kuri buri wese ishobora kuba negative kuri wese ariko positive noneho hari ikintu rero nabonye maze kubona muri ino minsi hari ibintu bita nyine twigeze kubivugaho bita scapegoat politics cyangwa politique de bouc émissaire ni bya bindi nakubwiye by'uko jyewe wena nshobora gukereya saga hagati yanjye n'undi kugira ngo mbone wenda uko popularity yanjye izamuka nk'uwo wenda ugasanga igihugu iki cyangwa kiriya kinaganika ku kindi nkoresheje ibyo jambo mbabarire kugira ngo abaturage ba produce bakoma amashyi bavuge bati burya wenda na cya gihugu mukuru w'igihugu cyacu arakomeye urumva byagenze gutya burya nko iyo ahanini tuvuga turugero turagenda kure ntabwo tugarukira aha ngaha usigaye wenda ko n'iminota yacu iri kugenda ishira twihaye ariko ikintu nakubwira cyo David ni uko uko byagenda kose wa mubano wanyoroshwa twavuze wa mubano mubi umuntu ubabara wa mbere ni umuturage umuntu ubabara wa mbere ni umuturage n'ibihugu rega bwabyo bisubira inyuma se reka ngubaze David niba umuturage rega tujye guhomba ko umuturage ko ugomba kugihugu kuko umuturage yajyaga kurangura ibintu arabizanye mu gihugu aracuruje atanze umusoro uyu munsi uwo muturage ntiyambuka none se uwo muturage ajya guhinga hakurya yezaga akimbura nk'uko abarundi bavuga akabona umusaruro akajyana ku isoko uyu munsi uwo muturage ntafite uburyo bwo kujyayo nk'ubu reka ngo urugero rumwe hari ikibazo cyabaye muri za gisagara kinavugwa sizi niba cyanakemutse aho abana ngo bashimuswe n'imbonerakure abana batanu ese bariya abana baragarutse hakaruka yese ko ngo umwe niwe waje kwandikira ababyeyi ku ibaruwa ya kuwaruje ariko politike mana yanjye urumva nk'abo bana ubu turaganira gutya akenshi ukabona n'inzego zizahuye ntabwo wenda n'abari abana bari baza uribaza kuko nk'abari abana kuko se David none se nari byo n'abarundi bazavuga ati mutwereza abanyamakuru bakorera Kigali kandi wenda ntago twe tuzeho bakora bo babarundi bavuga ko bakorera Kigali hari n'ababyemera twabona nahoze numva ibiganiro bya abayobozi babyo abanyamakuru bavuga ko bakorera Kigali baranabyemera ntago bihakana ariko ukanibaza uti se u Rwanda rwo ruvuga ruti mutwohereze kana none se reka nk'urugero tufate urugero ku mupaka w'u Rwanda na Congo imuso none u Rwanda rubivuga kenshi ndetse na Congo ubwayo irabyemera ko icumbikiye binyeshyamba izo nyeshyamba z'ubwazo zirarwa ntabwo apfa ko zisohora mugo wiboneye kose baragerageje n'ubu haracyariho imirwano yo kuzitsinsura kuzikuramo fata urugero ujye Uganda hari abantu bafashwe ku mupaka bavuye muri Uganda bajya mu munyeshyamba zo muri Congo bari abavugizi umuvugizi wa FDL n'uwo wari ushinzwe iperereza bose bazanywe mu Rwanda kandi bari bavuye i Bugande banyuze ku mipaka kandi badatanzwe na Uganda ariko nk'uko wenda nta n'uwanamenye none se Meki twarimo tuvuga mu buryo buri bwa histoire y'igihe cya kera twabaye nk'abifashije ingero za hafi icyo nendaga kuvuga mu kanya y'uko ibyo nendaga kuvuga muri aka kanya y'uko ibi bibazo bikunze
kuba nahandi heje ariko tutagendera kuko biba hani mu biganda bitaha wenda biganda bitatu bwira abantu ko tuzifashisha imibare kuko buriya muri mu bano hari inyungu zifatika mu mibare tuzarugero tuzareba ntuze icyo urabona ko urwanda rumaze iminsi bafashijwemo ni muherwe Howard Buffett rwubatse umupaka mushya uyu muri Goma urumva la colonisation iri hepfo uriya waruguru no kuvuga ngo dute statistique bivuga kuri ya mupaka ari umupaka kwisi igendwaho n'abantu benshi kwisi yambukira ngo urumva uko tuzareba wa magana bibiri kuri ya mukanya niba abantu bize nursing muri Congo bazamuye iki urwego rw'ubuvuzi mu Rwanda turebe se Congo wenda yigize ikibazo wenda abakoresha ya politiki Kanombe dushobora nubwo tubona imari exacte ariko abakongomani benshi banyura Goma banyura Bukavu baza Kigali gute ya banke dufite amakuru y'abagenda abivuriza za Faisal aho kugira ngo ngiye Kinshasa ngiye Faisal ni kure cyane Kinshasa ni kure cyane nkuri ikiganiro mu bitaro by'i Kanombe aho barimo bubaka ikigo kizakivura kanseri ndumva ari umwe mu bakoroneri bayobora icyo kigo watubwiraga ati mbakiriya turimo gutagetinga aba hafi turimo gutagetinga Congo kuko bagiye bavuga ko kujya Nairobi birabagora ibintu nk'ibyo ngibyo bazajya baza hano n'ibintu umuntu ashobora kubona na fagita akabibona so hano rero tukiganira nyine tugikomeza kuri ino sije twaye turiho muri aka kanya nduva turimo tugana no ku musozo tuzakomeza kwibaza turebe ngo tuzajya in deep sibyo turebe ngo se kwa kuntu twumvaga indirimbo nyine za Mobutu n'uwo Habyarimana n'iki byose icyatuviriyemo ni iki urumva uretse wenda kuba mu Rwanda harabayeho nko abanyarwanda batahutse bateye mu buryo bw'uruhembe rw'umuheto urumva tukabona Mobutu agiye gutabara mugenzi we Habyarimana amuhereje abasirikare urumva amuhereje abasirikare baragwana byiswe ni amateka arahari genocide no operasiyo turikwaza igiye kuza uzi kivugoho byinshi igira bazariyere igira ibirindiro hariya muri Congo ariko iyo operate ingira mu Rwanda urumva David turebe impamvu iki kintu ni ikintu gikomeye bisaba ko tuzafata amateka background ya history ya ibihugu bya aka karere kose akazo na current news cyangwa se current history tuzayirebaho nako bimeze uyu munsi babanye bate bimeze gute ariko ikizabonekamo rero maze nkubwire kuko yuko utegura ibiganiro ugikora n'ibita pronostike ukareba ikishobora kuzavamo hazavamo ibintu nka bibiri ariko reka mvuge kuri kimwe wenda nayo ikiri banacyongeraho tuzareba ukuntu dushobora kwibwira ngo tujye tugera ku myanzuro y'ibazo muri aka karere bihari kandi ahubwo ari ukubisinziriza ari nko kubitera ikinya urumva noneho ikinya cyashiramo ugasanga birongeye birashibutse noneho usange dushobora no kurenganya bamwe mu bayobozi bari bariho nk'uyu munsi ngo wenda bafitanye ikibazo n'igihugu kinini cyangwa kiriya kandi barimo babaho mu gicucu cy'ibibazo ushobora no gusanga rero usanga none se kanga urugero rumwe wenda uyu munsi none wenda Kabila yavuyeho hajyaho Kabila nako mu mbuto yavuyeho hajyaho Kabila yavuyeho na Habyarimana bavaho hazaho Kabila Kabila Désiré Désiré Kabila amaze kuvaho hajyaho umuhungu we Désiré Kabila yavuyeho mu bantu rw'u Rwanda na Congo utameze neza ariko buryo babanje kumera neza kuko none bamushyizeho yego abanje kumera neza ariko ntibyara ariko bamubi ikinya kiba kiraje aho ngaho rero David bisaba za investigation tuzazikora ushobora kumenya ngo niki kihishe inyuma yo kuba barabanye nabi bwo kuba barabanye nabi kandi aribo bamushyizeho tuzabivuga tuzanareba ujyanye n'abantu bavuga yuko hari n'abavuga ko na rankuru ziza kugira ngo ajye ku buyobozi hari kuko kwivuga runaka byo muri East Africa kurimo kuba hari n'abadahisha uburyo bujya tuvuge nk'urugero uyu munsi turimo kuvuga ku mibano y'abakuru b'ibihugu twagiye dushyira mu makarasi atandukanye ubutaha tuzakora n'indi sije mu gihe kizaza akoreka n'inyivugira hanga hari bashaka abayi developa nta kibazo kuko uyu munyamakuru mwiza ntago bagashuhe ku masije hari n'abazavuga ku mibano y'amashyaka ariko ubutegetsi ubwo tuzajya kuri EPRONA na MND tujye kuri CNDD na FPR nkuko bavuga yuko bishoboka ko ntabwo turi shuwa yuko umubano w'aya mashyaka uko ari abiri wigeze kuba mwiza ari nawo wasaga nkaho usasira no kubona nyine twabonaga n'imipira ya za Hareru ya mu Rwanda urumva tukabona n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nkuko tubibona ari mu bantu bagiye mu irahira rya perezida nkuru nziza kandi nta wundi muntu wagiyeyo tuzareba kuri MPR yarabanye gute na MND
ishaka rya mpeta kandi rega abantu NRM niki ikintu abantu bagomba kumenya David nuko kubana neza kwa mashaka amashaka ari gutegetsi abantu wenda hano tukunze kuvuga ko RPF ari moteri ari moteri nabari koko no mu byose bari moteri burundi nabari araba moteri kuko ni abatwaye police na imiro na systeme yose uvanga imirongo yose ya systeme na IDPS bujya ntuze nayo ni moteri ya Inyosakre kuko ni ikomoka mu president oya ni nayo itwaye nuvanga niyo imirongo abantu bagenderaho kuzamura ubukungu bw'igihugu kuzamura abaturage kuzamura imibereho byose byabishingiye kuri manifesto yose kwicisha abantu amasiko twicisha abantu amatsiko dusoza twibaza ikintu kimeze gutya niki kintu cyakorwa kugira ngo umubano mwiza n'ubuhahirane hagati y'u Rwanda na Tanzania utaza kuba uba dependent kukuba twavuga ngo ewe uyu munsi wenda nuko ari Nyerere uyu munsi nuko ari Mukapa noneho ko bigeze kuri Kikwete bibaye bibazo cyane kwa kundi Kikwete yajyaga kuvuga ati ariko kuki mutaganira n'abanga bigateza saga ikomeye cyane uyu munsi umubano w'u Rwanda n'u Burundi wamera neza gute ukaba ukaramba ukaba stable bitagendeye ngo mu Rwanda harayobora uyu mu Burundi harayobora uyu bikaba ari ibintu biri systematique systeme zikamera neza ese muri Congo Tshisekedi avuyeho mu buryo bw'icyangwa buri atoriko tubivuga ese byagenda gute ubu ngo byakomeza izi nzira turimo ubuhahirane bakagenda neza kuri mpaka turimo kuvuga ese kibazo Uganda ni Museveni ikibazo mu Rwanda ni gutya na gutya donc ibyo tuzabije turebe abaturage bifuza iki tubone nkavuga ispop byababyiza ariko iragoye kwibaza abaturage bo babikubwira uko bagira ngo sibye nabo ku mpaka gusa nabo muri Kigali hari benshi bagize byagizeho impact so imibano mibi yo muri bihugu yo mu karere cyangwa se kubana nabi ku bihugu byo mu karere impact yageze ku bantu bari arabigagayo arabigagayo badashobora kujyayo hari ibinyamakuru byinshi byagiye bibarokwa muri bihugu nibyo twavugaga n'ubu ngo ntagushobora gusoma ikinyamakuru cy'intuze kibugande udafite VPN nyirumba hari za impact nyinshi zirimbi negative impact zigenda zigera kuri rubanda cyangwa ku baturage benshi bibihugu ariko meki sinzi niba wigeze ukora gyengira inshuti n'imiryango muri Tanzania nyinshi uzi gutelefona Dar es Salaam kugeza uyu munsi ukabanzukanyura mu byogajuru niki byose kandi gutelefona muri Gabon nibuka ni Gabon dufitanye umubano ko ushobora gutelefona nta kibazo urumvuga saa gutelefona Gabon biroroshye gutelefona umuvandimwe uri kahama biragoye mu gihugu kimwe muri South Africa bikunze kuvuga kuri integration ya buri gihe federalism guhuza ifaranga guhuza mipaka ibyangombwa imikorere ibyo twavuze ubushize iyi saga y'u Rwanda na Uganda nta mu perezida muri South Africa twigeze kubona uyinjiramo ari Salva Kiir wa Sudan shwe ari Uhuru Kenyatta shwe ari Rais Magufuli ariko yatageze kuza mu Rwanda ahita ajyana na Uganda cyokora wa mugani ambabarira aho ngaho urakoze cyane kuri we yaragerageje ariko nawe amakuru yahavanye yahisa kureba amaso nyuma ngina ngo wabonye ko hajeho Tshisekedi hazaho na Lorenzo cyangwa Lorenzo wo muri Angola urumva ubona ko David uko byagenda kose ni mu bihugu byembona nge sinana bishya muri East Africa ariko uyu munsi none turareba muri East Africa oya nahandi biharanira urebye mu bihugu byinshi byo muri Africa hari ikibazo gikomeye cyane ejo bundi president wa Guinea niba ntibe gurije na Africa yongurireho n'ubu ngubireho nejo yari mvuga ati ni kuki ibibazo byacu bya buri munsi muri iki gihugu bihora bituruka muri Senegal urumva ko nawe Senegal ari makabazo ikiganiro cyacu rero nkuko none wiyuke ko Zambia mu minsi yashize nayo ifite ikibazo na Congo byari bimeze gute ku mipaka ya ingabo za Zambia zinjiraga muri Congo niko bya ariko uzanamenye ko abakongo bane bujya vuga ko hari ubutaka bwabo Angola yatwayebo ntibagire ikibazo bakabyumvikanaho neza ari naho uzavuga ute se kandi ngo cyagiye ngo Rwanda ngo rwapfuye iki ngo na Kabila nta ukizi cyagiye Desire barakundanye nyuma yo kumufasha bahise bababwira ati mutahe babo niko bivugwa kiragero ngo Angola yahise yinjira urumva ifata ubwo butaka da Kabila ngari hangana ubanza bo bwumvikane bari bafite ibwaragarukiraga ngo bose David navako ni ibibazo bikomeye ariko navuga ngo hari abantu ahora runtu icyo twavuga nuko kugira ngo abantu batere imbere nuko habaho ikintu kijyanye n'ubwumvikane butarimo nyarureshwa cyangwa butarimo gucengana kuko niba David hari ikibazo runaka cyo gikwiye gukemura kugira ngo hatagira n'ubuyobozi cyangwa ubutegetsi mbari ko mbivuga bugenda buragana ibihugu ariko urebye uruherekane rw'ibibazo usanga ari uruhererekane uruhererekane gute
ibintu byo bita mu gifaransa metamorphose urebye nyine urebye uko kimwe kibashye dasana ikindi ariko wayo gusanga nubundi nyine nibyo twavuga dutangira ikiganiro tuvuga ngo uribwira ngo imahama hari inkambi y'impunzi ukagira ngo ntayahoze mu mayaga ntiyazo ntayahoze kiziguro y'abarundi ukaza ukavuga uti ubu ngubu wendura mu Rwanda rubanye neza na Tshisekedi ukagira ngo ntibigize kubana neza na Laurent Désiré Kabila ni nako rwana mashize cyangwa na mombo tugu twabivuze mu gihe cyatanu ariko ukavuga tu Rwanda imusi rubanye nabi na Uganda ukagira ngo habyaye imana se yatumiye imusi akamubwira ko ngo ndakurahiye rwose nta mwanzu uzagutera nturutseho urumva ibintu nk'ibyo wajya none muri Sudan wajya muri Kenya na Somalia Somalia ugasanga yigeze kugira ubutegetsi bukorera wanareba no mu bantu wa Museveni na Salva Kiir urumva ukunaje abacanga gute bona riye kimashara akaba kubitanisha imitwe akongera akabatumira bikana n'ukuntu binavuga ko ari wishe John Garang ukareba ijwi rya president Nyerere iyo yageraga ku Rwanda mu gihe RPF yari ku rugamba yagiye kikwete we yasaga habya Imana atanze akafata uriya mugabagirira abantu ramoko atandukanye abanyarwanda atariko ati murabizi ati muzi kugira ngo habya Imana atandukanye abanyarwanda bahuje ururimi ngo bamwe nabatwa ngo we nabatutse iyo diskuri isimisha cyane mu gihe kikwete nawe yaje nawe akareba nyuma ajya kuvaho kikwete yaravuze ati murabona ati kuki mutagaza ngo ibaza nawe bitera ikibazo gikomeye cyane byahise bikuru mu bantu mubigira ngo magufuraza niho ibintu byahise bigira ngo nziza yaraje akeneye umupira mu Rwanda muri ikipe ya Haleluya nawe urebye umupira ariko nanone urebye imbere mu bantu wa Burundi n'u Rwanda ubwo hayoboraga Buyoya ni Buyoya waruriho ntibantunganya na ba Domisiende ariko yigeze kuza Kigali ndakeka muri kiragi ahantu n'ubu ngubu Domisiende yize ntago ajya avuga nabi u Rwanda n'ibintu nk'ibyo ngibyo urumva uko nkunze gukurikirana ibiganiro bye n'aba bandi n'abantu bantunganya sinzi ukuntu umuntu yabivuga ariko ubunyine tuzabireba ariko nyine urebye David niba abavandimwe yewe mbona ushobora kwishya mu buvandimwe ariko ukibaza ubuvandimwe bushobora gutuma uyu munsi abaturage bamwe na bamwe bahomba babura akazi babura imikorere bakora badatuje abandi badasura abavandimwe babo kuki hatabaho icyo kintu wenda mu kuzasoza inkuru yacu tuzibaza kuki hatabaho ikintu kimeze urambye ariko aho ngo tuzifasha abahanga muri politiki ikintu kimeze nk'ari uko koma yakarere tuzifasha abahanga muri politiki badufashe nuko abahanga ku bintu byanye na integration wenda wa mugani bazanatubwira ushobora no gusanga wenda ushobora no gusanga maybe atena ngombwa ko byumvikana kugira ngo ushobora gusanga kutumvikana ko ibihugu habamo n'inyungu zindi none se nk'ubu ngubu nk'igihugu muri nosaga ya Uganda bavuga yuko inganda z'u Rwanda zahazanza mukiye donc abanyarwanda batangiye gutekereza yuko bashobora kunywa fanta mu bicupa birebire itavuye ubugande bo barayikoresha batangira gutekereza yuko bashobora guhinga ibigori bihagije urumva kawunga barazise uko bimeze uyu munsi nubwo rwose kawunga oya ibintu byinshi nk'amatano u Rwanda se ntiyabuzaye kandi ari amata yavaga ibugande none se umukuru w'igihugu avuga ati umukuru abantu bose bumva ko ibitoki bagomba kurya ibitoki umukuru w'igihugu usatanga amabwiriza yo kureba serivisi abantu bitwa ko bambuka bajya hakujya gushaka oya tufaturiye no ku kintu cy'imbuto ari amavuriro ari amaposte de santé yubatswe mu gace kazatabagwe ugakomeza uriya murongo wose abaturage se n'imipaka igira ari abaturage bajya kuva mu Uganda Eh? Ari inkuru tuzi gukora abaturage bajya kuva mu Uganda ariko bagakubitwa ariko nyuma ngira ngo baje kuyabona muri Burera erega iyo ugeze nkazagisha uruhariya mu muri Tabagwe genda hazi ukareba nk'ukuntu imipaka yacu bimeze nakubwiye isoko bita rw'amatungo isoko rya rw'amatungo riremera ahantu agace kamwe kabona nk'ibirayi birahantu nko ku Rwanda noneho wenda akunda ko ibitoki biri mu Bugande ariko ubu ngubu ntibaza nta muntu ukirwa amatungo kurema isoko wa rw'empashari ya ruguru ni ikibazo nyine urumva tuzareba iki kiganiro cyacu mu buryo bugari ibintu bigoye ariko hano bishingiye ku mateka yacu y'ubukorone uko bakase ibihugu uko byaje bigenda ubutaha rero tuzareba twavugaga background ikiganiro ubutaha tuzacukumbura turi abantu twakwifashisha bazadufasha abahanga barahari wenda tujye mu gace tuvuge tumuhagane burengerazuba dushobora kuzajya kuri Zaire cyangwa Zaire n'u Rwanda tuzamuke tugeze none tujye kuri Uganda ushaka kuzareba wenda cyane cyane ku kintu runaka kuri field runaka cyangwa se ku kintu twareba ku bucuruzi dushaka kureba ku bucuruzi dushaka kureba mu muco dushaka kureba mu buhinzi nabwo kuko birashoboka bize n'ubworozi izafere z'ubuhunzi izafere bijyanye n'ubuhunzi ni kubera iki buri butegetsi bugiyeho ubona budakunze kubura impunzi bwakira ahangaha ushobora no kwibaza kuki muri South Africa impunzi nyine zihora zihunga abantu bagenda impunzi nshyashya impunzi nshyashya ukurebye mu bindi bihugu nk'ibihugu by'uburayi ibihugu bidafite impunzi birahari byinshi cyane oya bujya na Tanzania uzumve ntabwo ushobora kuvuga ngo Tanzania ifite impunzi mu kindi gihugu kuki wenda nk'izo ngizo bafashe na Kenya n'abagenda bagiye gushaka gusa ubuzima babikora bate bitegurwa bite ibintu nk'ibyo ngibyo wageza Sudan ugasanga cyabitse impunzi za Ethiopia impunzi za Sudan ibintu tuzabiraho kujyo bwagutse ariko by'ukuri uko twanavuga nuko
tuba tugomba kubivugaho kuko na amateka y'akarere kacu tuba turimo kuko uribaza ngo iyo habaye ikibazo mu gaca kanaka kindi gihugu byanze bikunze cyambukiranya no mu kindi n'izo bivugaho se meke bizavugaho nande naho nduzavuga David naho nduzabivugaho David reka dusuze ikiganiro cyacu dushimira abakunzi ba Bwiza TV ndetse na bwiza.com tunabahamagarira kugira ngo mukore subscribe nuwagira ikintu yumva yaterera kuri iki kiganiro bajya se bakore comment zawe so kuza kutukana cyangwa kutubwira ibita afite umurongo ujye mu murongo w'ikiganiro amatiku ibintu byo gutikura hanyuma nubona hari icyo turusha uzaze tuguhe mikoro uvuge kuko ibi ni ibitekerezo byacu nk'abanyamakuru ni n'uburere bw'imboneragihugu cyangwa mbonerakarere yego tuba turimo tugufasha dufasha n'abantu batazi iby'amateka cyangwa se bashobora kugira byinshi batekerezaho ariko nawe ni umwanya wawe kugira ngo ufashe bagenzi bawe reka tubashimire tubabwira ngo nahejo Imana ibahe umugisha.